ndagushuje cyane wowe ugeze hano muri aka kanya kuri iyi cano kandi ngushimira nezere ko umeze neza Uwiteka akomeze akwiteho mu byo urimo byose ndi Master Chef John nkuko bisanzwe ni gahunda yo guteka uyu munsi tugiye guteka ikintu kiryoha cyane ariko gikozwe mu birayi ni birayi biba biryoshye cyane niyo mpamvu burya ibirayi ugenda ubiteka mu buryo bwinshi kandi butandukanye rero uyu munsi njyewe ngiye kukwereka ubundi buryo watekamo ibirayi kandi ukaryoherwa ibirayi biryoshye cyane ndagushimira rero wageze hano ukagwara subscribe mani bw'umugisha n'abandi mwese mutarayikora bahaye ikazi mu kanya rero tugiye gutangira mbereka nkwereka ibikoresho tugiye gukoresha kugira ngo ibi birayi byacu tubitunganye uzaryoherwa uzabikore mu rugo aho uherereye hose uzumva bimeze neza cyane nshuti za Yesu mwese ndabizi ko mwakoze subscribe mani bamugisha kandi rwose mukomeze munezerwe hano tumenya guteka namwe mwese mukunda gutanga ibitekerezo ndabashimiye cyane kuko burya ibitekerezo ni ingenzi cyane nkawe Juri wowe rwose ndagushimiye cyane n'abandi mwese ndabashimiye cyane gusa simba menya ariko ujye wandika ibitekerezo hariya hasi nibwo nzajya menya umuntu turi kumwe umuntu tubana hano kuri iyi channel namukanya rero dutangira ibirayi byacu tumaze kubitogosa bimaze gushya tugiye gukoresha bino birayi kugira ngo ibirayi byacu bibe biryoshye turakoresha igi rimwe turakoresha utunguru tw'utubabi turakoresha urusenda black pepper dukoresha cube magi ebyiri dukoresha igitunguru ndetse turakoresha nanone shapelire kwifashisha kugira ngo dukore ibirayi byacu biryoshye kandi rwose kubikora biroroshye cyane rwose nawe wasabya kubyitunga aho mu rugo tugiye gutangira rero witegereze neza tugiye gutangira gutonora bino birayi byacu tumare gutya tugiye gukuraho agashishwa gutya biragaragara biryoshye cyane kandi biteye apeti kuko nk'uko maze kubikubwira biba bimeze rwose nk'itako ry'inkoko biforomye nk'inkoko rwose wowe rero utarya inkoko warya ariko ukaba uyikunda ukaba utayirya bitewe n'impamvu runaka ibirayi wajya ubikora gutya kugira ngo ubirye ubona biryoshye kandi biteye apeti ubona bimeze nk'inkoko turabicukura gutya nimara kunoga nako bimaze kunoga rwose kunoga bibaye agapate keza kajya tugiye gutangira gushyiramo bya birungo byacu shyiramo amagi tuyashyiremo ka black pepper gakeya dushyiremo utu dutunguru twadukase duto dutoya n'utu dutunguru tw'icyatsi ndetse dushyiremo na cube magi zacu izi ebyiri biba biryoshye cyane rwose turakurikizaho izi shapelire nubwo ari umuhondo shapelire izo arizo zose cyangwa se ibiheri by'ibigati abikoresha
be nuko dufite ibi bihe by'umugati by'umuhondo ugashyiramo gutya ubundi ukavanga ukavanga neza. Ibirayi byacu bimaze kunoga, urabona ko ari agapate keza rwose kameze neza. Mu kanya rero tugiye gutangira tugateke, murebe ukuntu kaza kuza kameze neza. Nawe wabigenza gutya rwose, birimo birahumura kubera ibitunguru twashyizemo na ka kide magi n'ibindi byose. Dutangire noneho dukarage gutya. Gutya. Ashyira shaperire hejuru gutya gutya ubundi tugatangira tukabumba. Kabumba gutya ku buryo kamera nk'akaguru k'inkoko. Ubona ko kameze nk'akaguru k'inkoko rwose. Ni neza gushya biranza kuba bimeze neza kimwe. Tukabumba gutya. Tukabumba gutya hano tukakanda hano tukaforoma gutya akaguru k'inkoko. Hano kameze neza rwose. Maze kuzibumba tudeka noneho gutangira kuziteka. Teka bino birayi mu mavuta. Tutangire tubuteke gutya. Gutya nako bimeze neza rwose cyane. Noneho ugahindura gutya. Ibirayi biba biryoshye cyane, nawe wazabikora rwose ntabwo bigoye, nta bintu byinshi birimo. Icy'ingenzi ni uko ufite shaperire gusa cyangwa se ibiheri by'umugati. Birahiye rwose. Birahiye rwose, bimeze neza cyane cyane. Numva ko rwose busa nkaho bumeze neza.
urabona ko bimeze nk'itako ry'inkoko, nk'itako ry'inkoko rwose. Ndimo gukora rwose. Ni rero wowe twaturi kumwe duteka bino birayi rwose wagize neza, ndakwifuriza kugira amahoro y'Imana. Uzagerageze rwose ubiteke gutya aho mu rugo, uzaryoherwa rwose. Ni ibirayi byiza cyane biba biryoshye, kuko burya ibirayi ugenda ubiteka mu buryo bwinshi kandi butandukanye. Kora subscribe kugira ngo video zose tuteka byose bijye bihita bikugeraho ako kanya. Ndabashimiye cyane rero mwe mwayikoze, ndetse namwe mutarayikora karibu rwose, kugira ngo tujye dufatanya kwiga kumenya guteka. Nshuti za Yesu mwese, namwe ndabizi ko mwakoze subscribe. Ndabifuriza amahoro y'Imana mwese mwese. Ndabandi mwese rero ntaza amazina mwayikoze birumvikana, ariko cyane cyane wowe ukunda gutanga komantere ukaduha ibitekerezo, cyane cyane wowe Juli rwose ndagushimiye cyane. Kugira amahoro y'Imana n'abandi mwese mwese. Bye bye. Naho gutaha nari Master Chef Johnny nk'uko bisanzwe.